Banyarwanda, banyarwandakazi, twongeye kubasuhuza, mugire amahoro. Wiriwe ute? Niriwe neza, ndashima Imana. Hari message yabaye ikibazo gikomeye cyane ku biganiro mwagiranye na Muhima, urabivugaho iki? Erega abantu nibareke gukanga abandi. Nta bwoko bubereyeho gupyinagazwa. Abantu bose nibabona uburenganzira bungana, akana bamwe bishyira mu kirere bakumva bagomba kujya hejuru. Twazigeza ku bantu. Niko bimeze. Banyarwanda rero, ngibi nibyo twavuze ngo hari umunsi buzacya byahinduye isura, abandi bati ni ibiki bizaba byahinduye isura? Njye rero Abanyarwanda babyumve, nababwiye ko nta kintu nzabahisha, babitege amatwi babyumve. Ngayo nguko. Komera cyane mu cya. Ibibazo byabaye ibibazo, kandi uwateje ibibazo yarabyigurukije, abigira gute? Abishyira ku Bahutu. Na n'ubu abo ku rubuga mwiriwe. Erega Muhima, Ibibazo byabaye ibibazo, kandi uwateje ibibazo yarabyigurukije, abigira gute? Abishyira ku Bahutu. Na n'ubu tugihanganye nabyo, urumva, na n'ubu tugihanganye nabyo. Bati jenoside yakozwe n'Abahutu, kandi bati yari yagize gute? Harimo abantu benshi hano twemeranywa yuko jenoside yateguwe na FPR, siko bimeze? Icyo cyasha kizatuvaho gute? Nk'ubu ngubu abana b'iwacu basohowe mu mazu barangara, n'abandi n'abandi n'abandi. Abahutu nta jambo bafite mu gihugu. Abahutu nta jambo bafite mu gihugu, aho umuntu avuga ngo uri umwana w'Interahamwe, ugomba kugurisha iriya nzu murimo mwe mukangara, amafaranga agahabwa Abatutsi, naho iso yaba nta kintu yigeze akora muri jenoside, iyo bita jenoside. Mbese ubona Umuhutu yarabuze akepfo, abura ka ruguru, urumva? Ariko kandi nanone ngaruke, Kamisi ni mumurekere ibyo yemera, sibyo? Uko wabyemera, nta n'umunsi n'umwe uzafata umuntu, urumva, ngo igitekerezo cyawe wumve ko nawe ari bugende gutyo. Ni mumurekere igitekerezo cye, ahubwo tujye tuganira turasa ku ntego, tuvuga ngo dukore iki, dukore iki kugira ngo icyasha twasizwe kituveho? Dukore iki kugira ngo twigobotore? Dukore iki kugira ngo tudaheranwa, tudahera mu bwoba? Rega batubitsemo n'ubwoba. Umututsi aravuga ukiruka, uti baranyica, barahita bavuga ko mfobeje jenoside. Abahutu ni uko babayeho mu gihugu. Ngewe uvuye ejo bundi, urumva, Umuhutu aravuga ati noneho baranyica, ndarikoze. Kandi uvuze ikintu cyumvikana, ni igitekerezo kizima. Umututsi umwe akaba yahagarara mu Bahutu nk'icumi bari mu kabari, bose bari gusangira inzoga, yarangiza ati urambonera izi mbwa zigandagaje ahara, ntihabe hagira umusubiza ngo batavuga ko bapfobeje jenoside. Mbese kugira ikintu uvuga ku Mututsi cyangwa ngo mube mwajya inama mu gihugu ni ukugira gute? Ni ugupfobya jenoside. Icyo Umuhutu cyose akoze mu Rwanda cyitwa gupfobya jenoside. Abahutu bakwiye guhaguruka bakivugira, bakanirwanaho, ntasize ba Banyarwanda ba bandi basanzwe mu gihugu bibeshya ngo Perezida Kagame ngo yahagaritse jenoside, kandi n'ubundi atarigeze ahagarika kubamara. Barimo impunzi z'Abatutsi ziri kwirirwa zihunga. Ntabwo turi guhunga twenyine ngo Abahutu bahunge bonyine, ahubwo n'Abatutsi barahunga. Babaye bafite amahoro ntibakabaye bava mu gihugu cyabo, kuko bafashe igihugu. Rero dukeneye impinduka y'Abanyarwanda bose, urumva, dukeneye impinduka Umunyarwanda wese yibonamo. Ahubwo dukora iki? Turabigenza gute? Twakora iki nge nawe, nge namwe, kugira ngo tugire gute? Tubohore igihugu. Buri wese ni amadolari 100. Reka tujye inama. Tujye inama. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abagiye inama Imana irabasanga. Murakoze. Cyara David, icyo ngira ngo mbanze nkubwire, ubivuze neza cyane. Uravuga uti winjira mu kabari, Umututsi yavuga, Abahutu mwese mukagongana, bamwe mukikubita hasi, abandi mukagira ubwoba, agatangira akabasomera, akababwira ukuntu muri abagome, akababwira ukuntu mwakoze jenoside, mwamaze Abatutsi, agatangira gutunga intoki abantu, abantu bagatitira. Ibyo bintu bigomba guhagarara, kuko igihugu ni igihugu tugomba kubamo nta makemwa. Nta muntu n'umwe ugomba gupfukamisha undi yitwajije ubwoko ubu n'ubu. Ibyo niyo mpamvu twahagurutse kuri zino social media, kugira ngo bino bintu bya supremacy Abatutsi bazanye, Abahutu bavuge ngo turabyanze. Muri 59 ibi bintu by'agasuzuguro byo kumva yuko Abatutsi bagomba kuba aribo bafite ijambo, Abahutu nta gaciro bafite, nta jambo bafite mu gihugu cyabo, byatejeje imvururu. N'uno munsi baramutse batitonze twakongera kwinjira muri revolution sociale. Ni hehe bivugwa yuko Umuhutu utarishe agomba kugenda yiyorobetse, agendana ipfunwe ryo kuba atashobora kuvuga? Ibyo ngibyo biri hehe mu itegeko nshinga ry'u Rwanda, ko bamwe bagomba kubera bafite avantage mu gihugu gutsikamira abandi? Ibyo ni ngombwa yuko habaho emancipation sociale, rubanda rugahaguruka, ababyumva rino jwi n'abazaryumva bakabyanga. Igihugu ni icyacu, ntabwo ibyo bintu FPR yazanye byo kwanganyisha abantu, kubatezamo inzigo, kubabwira abahora babona yuko bagenzi babo ari abagome, ari abicanyi, erega natwe byatugizeho uruhare. Ubu si impamvu tukubwira aha ngaha mu gihugu cya Uganda, wibwira ko waba uri Umuhutu ukavuga yuko uhunga leta y'i Kigali, cyangwa uri Umututsi ukumva ko wavuga ko uhunga leta y'i Kigali bakazigera baguhereza ibyangombwa? Ntabwo bishoboka. Barababwira ngo igihugu cyanyu cyaratunganye, ngo Kagame ni umuyobozi mwiza. Nyamara kandi wareba uburyo ki hari abantu babiri baduteje ibibazo, kandi mu gihe cyose aya moko abiri akiduteje ibibazo mukaba mutari mwahaguruka, ufite umuhoro awufate, ufite umuhini awufate, ufite igikoresho icyo ari cyo cyose cyabibuye agifate, buri wese ushoboye kuvuga kuri social media akivuge, buri wese igikoresho cyose afite icyo uzi ngo gishobora kurwana, kwirwanaho, self defense biremewe. Muhangane n'ubu bwoko, muhangane nabwo kuzageza igihe bazacira bugufi bakamenya ko Umunyarwanda ari nk'undi. Dufite igurupi y'abadukandamije, oppressors, turabazi, bashyiraho amategeko, muhangane nabo ivumbi ritumuke. Tukagira igurupe y'abakandamijwe, Abahutu n'Abatutsi bari bari mu gihugu. Kugeza ubu ngubu obeissance, désobéissance civile biremewe, yuko umuntu adashobora kuza ngo agushyiraho amategeko kandi ubona ko aya mategeko agukandamije, akwambura isambu, agusenyera inzu, avuge ngo uri mu manegeka, ahakuvane adafite mutumvikanye ngo nawe usinye yuko imitungo yawe uyifiteho uburenganzira bwose, bakwambura ibintu byose uri aho ngaho wicaye, ngo kubera ko uri Umuhutu ngo ntaho uzavuga, ngo nuvuga bazagutwara intambike. Nababwiye yuko niba bimeze gutyo mukaba mudashoboye gukora ibyo bita désobéissance civile ngo mwange batwara isambu, abana mujya muri FDLR, batwara babavuga muri mu manegeka, abashoboye guheka imbunda mugenda mu ishyamba, maze murebe ko ibisubizo mu gihe gitoya bitazaba birangije kuboneka. Niba FPR idashoboye kubaha ubutabera, ishyamba se ntabwo ari igisubizo? Kuki se muzaguma muri ibyo ngibyo kandi ishyamba rihari? Bakubwiye yuko se ishyamba ridahari? Aho kurwana se ntihahari? Ku maradiyo aha ngaha se mwirwa mutumva FDLR? FDLR se ntabwo kera bahoze ari igisirikare cy'u Rwanda? Bahoze batari mu gisirikare? FDLR yahoze itari muri gendarmerie? FDLR bahoze atari bo barwanyi nk'uko ngo tubona RDF? FDLR bahoze atari bo bapolisi? Namwe mutangira ishyamba, kandi impamvu zose zigaragaza ko ishyamba ryatangira, FPR murabona ko killing machine yazishyizeho. Ubu ishyamba riba igisubizo, bakurenganye, bagufungira ubusa, bakwambura ibyawe, bakugire icyo ngengabitekerezo ya jenoside, bakwambure ubutaka bwawe n'amasambu, bagusenyere, bimure aho mutuye, bavuga ngo barashyira ibikorwa bya FPR. Namwe mwinjire ishyamba, abahungu, abasore, urubyiruko, abasaza, abakecuru, iki byose mwinjire ishyamba. Uko FPR barenganya, ishyamba. Akarengane kabayeho, ishyamba. Mutwara sibuyigiza akaraha kajya he? Ishyamba. Mu kabari umuntu araje ati: "Mwabicucu mwe, mwanira mwishe abantu." Ishyamba. Mwishakemo ibisubizo, nyuma tuzahangane na FPR irangije kubona abantu bose basohotse igihugu. Buri wese ubona arenganye, Uganda, Kenya, Tanzania, Congo, abasore mwinjira ishyamba. Hasigaye noneho turebe akana amabandi. Ntabwo se murashaka ubutabera buye? Imyaka 30 se ntishize abantu bicaye mu mitungo yanyu, badamaraye, barya, bakanywa, bakaryama, bagasahura imitungo, bagakenesha abantu, inzara ikaba igiye kwica abantu, barasa abantu ku mugaragaro, nta butabera bubaho? Mwinjire ishyamba maze tuzarebe ingufu zabaho ziri. Ubundi ese mwebwe Abahutu mubagize, mwinjiye ishyamba se abandi mugasohoka igihugu, abarengana abo barenganya bava hehe? Mubareke nabo bajye guhinga ibyo bijumba n'imyumbati, bajye kwikorera ayo makara, bajye guterura amapine. Bazabishobora ko buri gihe cyose badafite amaboko y'Abahutu ko batabaho? Musohoke igihugu cyabo, ubundi mwinjire ishyamba, turebe uko igisubizo kitaboneka, noneho tukareba imbwa n'umugabo. Ngayo nguko, ibintu birakomeza, ntabwo byarangiriye aho ngaho. Twagiye kumva twumva undi muntu nawe agiye hariya aratatse. Nyuma yo gutaka, ese yatakaga abwira nde? Ese yari ari gutakira nde? Ese yabwiraga nde? Ibyo byose ngira ngo Abanyarwanda benshi bagiye babyumva, barabyumva, batega amatwi, barabyumva. Ariko noneho uyu muntu yagize atya akora ikintu giteye gutya. Numvishije igitekerezo utanze, ndavuga nti uko byasa kose ntabwo nanjye narambika ku kijyanye no kugira ngo ubone irangamuntu cyangwa ubone Urakoze muvandimwe David Ngendahimana TV, ndagushimye cyane kuko utanze umucyo, unasobanuye neza ibibazo by'Abanyarwanda, cyane ko nawe ubwawe wagerageje kujya gushaka ibyangombwa by'ubuhungiro, ndavuga asylum seeker document, ukibonera neza ibibazo bihari, ko HCR ya Uganda, ishami rishinzwe kwakira impunzi, Directorate of Refugees, ishami rya polisi ry'abinjira, Refugee Desk Office, ibyo byose byarangije gukoreshwa n'umwanzi, ari we leta ya Kigali. Iki kibazo rero cyo kugaragaza ko mu ruhame, mu ruhando rw'amahanga, ko u Rwanda ari igihugu gitekanye, ari igihugu gifite umutekano, ari igihugu abaturage batujije, harimo amahoro, ibyo ni bimwe mu byo leta y'u Rwanda ihora ikeka ko ni haramuka hari impunzi zihunze, amahanga azabasha kugaragara neza ko u Rwanda rurimo abantu baruhunga kubera politike yabo mbi y'ubuhezanguni. Ibyo ntabwo dushobora kuguma kureka kubiceceka, cyane ko hari ingero zifatika. Muri HCR ya Uganda hakoramo abakobwa. Ezira Mpyisi abereye nyirarume. Ntabwo igihe kigeze yuko tuzakomeza kwihanganira abantu bagambanira abandi, bicwa, bashimutwa. Ndabanza mbahe ingero zifatika z'ubugambanyi bw'aba bana ba Ezira Mpyisi, kugira ngo uru ni uruhare, ni urubuga rw'ibitagenda, kandi n'Abanyarwanda mu gihugu, abari mu gihugu hagati, abari mu mahanga, babimenye neza yuko natwe twabimenye, kandi babikore bazi yuko isi yose ibizi. Ezira Mpyisi afite abantu bo muri HCR badashobora gutuma impunzi yakirwa, ni abakobwa be. Niba ahakana avuge tumuhe amazina. Jacques Nziza afite mushiki we ukora muri HCR, ibyo ngibyo birazwi bigaragare. Uriya mugabo uri mu Bubiligi wishe Kizito wamugambaniye afite bashiki be babiri bakora muri HCR, icyo ngicyo kigaragare, kizwi, cyumvikane. Ibyo byose umukozi wo muri OPM Douglas Asimwe aba muri OPM, akaba ari nawe uhagarariye agakiko gafata ibyemezo ariko bita Refugee Eligibility Committee, afite imiryango yiwe ikomeye mu buyobozi bwo hejuru bwo muri FPR bufata ibyemezo. Ibyo byose ni ibimenyetso. Musoni Protaze afite umukobwa wiwe ukora muri HCR, akaba ari nawe bapakira impunzi za Nakivale 3000, bagakubita amasasu impunzi 20 zigapfa, zigahita zishyirwa mu mashashe, zikanagwa mu byobo rusange ahaje kubaka ofisi ya HCR Nakivale. Musoni Protaze ubwe yari amajije kwivira ahangaha muri Uganda, amajije kuganira na Minisita Tharcisse Kabwegere ku kibazo cy'impunzi, ko impunzi zitazataha atanze uburenganzira bwo kwicwa, kandi ko ibyo ngibyo leta y'u Rwanda ya Kagame ari izabyibariza. Aho ngaho ubwe abasirikare b'u Rwanda bayobowe na uwari umukuru wa polisi bita Emmanuel Rurayi Gasana yabonanye n'umukuru wa polisi w'ahangaha IGP Kale Kayihura, bahurira Gisoro, amuhereza amafaranga kugeza ubu ngubu atazwi umubare, aramubwira ngo "Thank you so much for a well done job, thank you so much for a well done job." Aramubwira ati: "Mukuru Kayihura, leta y'u Rwanda by'umwihariko turagushimiye kubera umurimo ukomeye cyane udukoreye." Uwo murimo wari uwuhe? Uwo murimo wari uwo gufata abasirikare bakomeye binyuze muri HCR twababwiye abakozi bayo, polisi abakozi bayo, OPM abakozi bayo, igashyikiriza leta y'u Rwanda impunzi nyinshi zahungaga zimarije kwicwa. Polisi y'u Rwanda yashimye imikorere ya polisi ya Uganda, ndetse babahereza agahimbazamusyi. Abo muri OPM baragabana, abo mu ofisi ya HCR baragabana, n'abo mu ofisi ishinzwe kwakira abantu ya polisi baragabana. Uhereye icyo gihe ikibazo cy'impunzi muri OPM, muri polisi no muri HCR cy'Abanyarwanda cyakomeje kuba imberabahizi, n'ubu ngubu kikaba kitazakira gikemuka, keretse amahanga namara kubona ko HCR ya Uganda na OPM na polisi y'impunzi barangije already kuyigira ibikoresho bikorera inyungu z'i Kigali. Rero kadukomeze ku kibazo cyo kwangira impunzi ubuhungiro. Iki kibazo cyo kwangira impunzi ubuhungiro, impunzi zihunze zivuga ko ari Abanyarwanda zigafatwa, zikicwa, zikaburirwa irengero, izisigaye nazo ntizihabwe ibyangombwa, zigahitamo kujya mu cyaro no guhindura amazina, izemeye kuguma muri HCR zigahindura amazina yazo zikiyita ko ari Abakongo. Ibyo byose muri kino gihe twasabaga yuko abazi bakaba bashobora kugera kwa Tshisekedi bamubwira ko iyi yari porogaramu y'u Rwanda yatangiye muri RCD Goma ya Azarias Ruberwa, igihe bashaka kugaragaza inyungu z'Abatutsi muri Congo, ariyo politiki ya Kagame. Bagombaga kwerekana yuko impunzi z'Abanyekongo bo mu bwoko bw'Abatutsi zigaramiwe. Basabye HCR ya Uganda. Yuko buri wese uzajya uhunga bazajya bavuga yuko ahunze leta ya Kongo, abasirikare ba FARDC, ndetse bo bakaba babaziza yuko ari abatutsi. Bityo ishyaka rya RCD Goma rya Azarias Ruberwa bakaba bavuga ko aribo batera inkunga, kandi akaba abana barwana muri iryo shyaka rya RCD Goma kuva ari abatutsi, imiryango yabo ikomeje gutotezwa, kwicwa, babaziza ko ari abanyekongo bavuga ikinyarwanda, babaziza yuko bashyigikiye imitwe y'inyeshyamba, babaziza yuko batera inkunga n'amafaranga iyo mitwe kugira ngo igure imbunda zo gufata ubutaka bwa Kongo. Bityo bakaba batemera ko ari abanyarwanda b'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Bityo ikiba gikorwa muri Kongo akaba ari jenoside yibasiye abo mu bwoko bw'abatutsi. Icyo kibazo ntabwo cyakomeje mu 2004 gusa, cyaje guhera bibiri na mbere yaho 2004 hari RCD Goma ya Azarias Ruberwa. Cyanakomeje kandi leta y'i Kigali kubishishikariza impunzi zose zihunga ziva mu Rwanda ko zigomba kuvuga ko ziva muri Conseil National de Défense pour le Peuple ya CNDP ya Laurent Nkunda. Ibyo byarabaye, umubare munini cyane w'abanyarwanda bahunga bakagenda bavuga yuko bahunga ikibazo cya FARDC ndetse na leta ya Kongo, kubera yuko imiryango yabo, urubyiruko ruri mu ishyaka rirwanya ubutegetsi CNDP, bavuga yuko ari abanyarwanda. Ku bw'ibyo ngibyo bahunga ni jenoside irimo ikorerwa abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ibi byarakomeje bigera mu 2009, ubwo hatangiraga Umoja Wetu, Kimya 1, Kimya 2, Amani Leo. Izo operation zari zikuriwe na Generali Bosco Ntaganda. Impunzi nyinshi cyane zavugaga ko zihunga, cyane abahungaga ibi kibazo cya politiki yo mu Rwanda 2010 mu gihe cya Victoire Ingabire, bose bategetswe guhunga bavuga yuko babarega ko bashyigikiye operation ya Umoja Wetu, Kimya 1 and 2, Amani Leo. Birakomeza kugeza mu 2012, aho bavugaga abanyarwanda bose bahunze babategeka ko bahunga M23, cyane ko aribwo yari yongeye kwimbura imirwano nyuma y'aho ano masezerano ya 23 mars yari atangiye, bo barayanga. Ibibazo by'impunzi ni aho ngaho byatangiye. Ikibazo cy'umunyarwanda kugeza n'uno munsi kikaba ari ikibazo cy'ingorabahizi, cyane yuko leta y'u Rwanda yagihinduye M23, abanyarwanda bakaba barabagize ibikoresho byo gushyirwa imbere mu nyungu zabo za M23. Bagomba kugaragaza yuko M23 ishyigikiye abanyarwanda, kandi ikaba M23 ari impamvu bigaragara ko iri mu kurwana nuko irimo kurengera abatutsi barimo bahungira mu gihugu cya Uganda. Iyo mibare y'impunzi z'abanyarwanda yakoreshejwe nk'igikoresho cyo muri M23 kugira ngo berekane ko leta ya Kongo abatutsi barimo bahunga, bakerekana imbere ya mibare y'abanyarwanda. Ibyo ngibyo nakubwiye yuko abakozi bo muri HCR babifitemo uruhare rukomeye. Igihe kikaba kigeze yuko amahanga abimenya, akamenya neza ko impunzi z'abanyarwanda zabaye victim ya politike ya M23 kurwanya ubutegetsi bwa Kinshasa, berekana ko abo muri HCR bagera muri Canada, muri Amerika, bigaragara yuko leta ya Kongo ibangamiye abanyarwanda, abatutsi cyangwa abahutu banyabwisha bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ku bw'ibyo ngibyo rero HCR yagombaga kugira ngo yerekane urwitwazo bayishyire kuri leta ya Kongo yuko abatutsi muri kariya karere ka Nord Kivu na Sud Kivu babangamiwe cyane n'ibikorwa bya leta ya Kongo, abasirikare bayo ba FARDC ndetse n'abashinzwe iperereza rya ARN, ko babangamiye ubwo bwoko. Rero bikaba byarigombaga kuvuga ngo umunyarwanda babe bamuhagaritse, babanze bahiseho porogaramu yabo ya M23 kugira ngo amahanga atangire gufatira ibyemezo bya Kongo. Byabaye ngombwa ko iyo mibare minini cyane y'impunzi zo muri Uganda z'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, biba ngombwa ko leta ya Kongo ifatirwa ibyemezo byo guhagarikirwa imbunda n'amasasu, kubera ko umubare munini cyane w'impunzi zigaragara ko zivuga ikinyarwanda warutaga cyane kure imibare y'abakongomani bandi basigaye. Ndetse leta ya Kongo yageze aho ngaho yibaza ni akahe gakino gahari mu gihe leta y'u Rwanda. Na leta ya Kongo barimo kwerekana ko 3/4 by'impunzi zibihunga muri Nord Kivu ari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bibasiwe, ariko icyari kigaragara ni uko abo bose bari Abanyarwanda bahunga ibibazo bya FPR Inkotanyi, bakabyitirira leta ya Kongo, bagera muri Uganda bakabita abahunga RCD, abahunga CNDP, abahunga operation za Umoja Wetu, Kimya Tu Amani Leo, n'abahunga M23. Byatumye Umunyarwanda aba ahagaze kugira ngo leta y'i Kigali igaragare nk'aho ariyo irimo ifasha M23 binyuze mu mubare w'impunzi z'Abanyarwanda. Icyo kibazo ntekereza ko aho ngaho kiri kiriya. Kuba rero Abanyarwanda badahabwa ubuhungiro ni mu nyungu za M23. U Rwanda rushaka kugira ngo ruhindure abakozi bo muri HCR abakozi bayo bo kuyikinira propaganda yabo mu guhangana na leta ya Kongo. Icyo cyo kijye ku ruhande, tujye ku kibazo cya cash. Mu by'ukuri, nk'uko David akomeza abivuga nk'umuntu wahuye n'icyo kibazo muri Uganda, birazwi neza yuko nta serivisi y'ubuntu ihaba. Gusa problème dufite ntabwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo abantu batanze makeya cyangwa batanze menshi, ahubwo problème ni ukumenya ese amafaranga yo batanze mu kwiyandikisha, mu gushaka ibyangombwa, mu kujya kuri polisi, mu kujya gukora urubanza, mu kujya kuri OPM, mu gutunganya idosiye ikajya muri REC, ukayishakira umuroya, ugashaka umuntu wo muri OPM uzaba uyihagarariye, mukumvikana amafaranga uzabitangamo. Arakubwira ati: "Rero ngira ngo urazi ikibazo cy'Abanyarwanda iwanyu ntabwo cyumvikana. Kugira ngo kino kibazo cyawe nzabashe kucyumvikanisha, wanze kwigira Umukongo, ubwo ushaka kugira ngo wiyandikishe uri Umunyarwanda, zana miliyoni 5." Nanjye hagati aho ngaho bamwe bazarya, nanjye nzavanamo akantu, no muri OPM nzabaha, bo muri polisi bashinzwe kwiyandikisha nzabaha, ndetse n'abazaba bari muri iyo nama kugira ngo twemeze ko abantu bafite ibibazo by'Abanyarwanda bahunga, nzagerageza kubahereza akantu kugira ngo bamenye ko abantu bafite ibibazo. Akaba ariyo mpamvu nyine mbabwira neza yuko kugira ngo Umunyarwanda ahabwe ubuhungiro, imibare dufite ni uko ari 0001. Ni ukuvuga ngo ku bantu 1000, umuntu uhabwa ubuhungiro ni umuntu umwe wenyine. Abandi basigaye baba bagomba kujya muri ya politiki yo kwamagana ubutegetsi bwa Kongo, bihindura ko ari Abakongomani b'Abatutsi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Iki kintu ntabwo kigomba kurangirira ahangaha, mes chers amis, mes chers collègues, mes camarades. Ntabwo iki kibazo kigomba kurangirira ahangaha. Kigomba kurangira leta ya Kongo ubwayo ihagurutse igasaba leta ya Uganda kubanza kubaza neza niba Abanyarwanda badahunga, ndetse leta ya Kongo ikabigeza muri Union Africaine, ikabigeza ndetse no muri UN, kubera ko izina ry'Abanyarwanda bahunga leta ya Kagame ryakoreshejwe igihe kinini cyane biyitirira ko ari Abakongomani bahunga ubutegetsi bwa Tshisekedi, ndetse bifashisha imibare yabo kugira ngo berekane cause ya M23 irimo kurwanira isaha y'uno munsi. Icyo kibazo cya M23 cyabangamiye Abanyarwanda mu kubona ibyangombwa bikomeye, kugeza n'ino saha y'uno munsi kiri cyakoreshwa nk'iturufu. Bityo rero njye nk'umuntu uhagarariye ijwi ry'impunzi y'Abanyarwanda muri Uganda, nkaba nasabaga leta ya Kongo, Tshisekedi, kugira ngo arebe mu karere ikibazo.